waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona shwa deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, oye bet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona shwa deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15% ku kwezi, uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Ndashaka urwa rubanza turushyira hakadomo burundu simple rukaba rurarangiye muzi cyabo rero furafura n'icyo ngicyo ubundi byo ngibyo nibyo akabaye warakuze cyangwa waranambiye imbere andi magambo yose ukaba warayihuriye burareka mba ndi gutekereza ese ugira ngo burandinjije ndagira ngo iriya mbwa ngo ni stone tuyitandukanye na rya makomari urumva tubateranye ndetse na nyina kuko urabona bitewe n'inzara y'iriya mbwa ngo ni stone no kuba hari umushomeri ntakaza afite byatumye yinjira mu rubanza neza ashora mu buzima bwe n'umutwe we. Ikibazo cyawe nyine ni cyakindi mora nkubwira ngo ni cyakindi nese bari abantu ko wabonye nyine wagira ngo bizirikanyeho mbabara mbwira ukuntu wabigenza ku buryo wabateranye ariko ubona iriya mizimu y'ibitabo mba mfite uriya muba ukagira ngo imitwe irimo wayikoresha umunsi umwe ukayirangiza ariko reka nkubwize ukuri ninjye washatse umunyamategeko furafu kandi zo kukubeshya wowe nta munyamategeko ukurimo hagomba mbona uri umunyamitwe uretse wumva igisazi oke reka nkutererane noneho birangire oya nanone oya reka nkutererane uzi ko buriya bari kugusohora umwari bupasure kuva ku munsi wa mbere ugahita unasohoka kuko iyi nzu ni umugore n'uwo ufitemo ijambo umva nkubwire icya mbere ntago ari ukubanza gukerereza urubanza wabonye ntabikurukerereza neza n'ibindi rero ndabishoboye nzabikora rero reka nkubwire jewe namaze no kwiheba mba mbona amaherezo bazadufata ariko batuvumbuye bate n'ubwenge nzi zirangije se zindusha ubwenge furafureka nkubwira tuve no mu magambo jewe iyo mipango nuyikora ikagenda uko wayipanze jewe mwemere icyesi yabyere icyesi yabyere ubundi wowe niko wabaye uraba utaragura n'igice cy'icupa ngo uzampe icyesi yabyere reka nkubwire ikibazo cyawe rero nicyo ngicyo nose wajya ngo ngure byeri urubanza utararusoma urushize ntabwo wasinziriye abantu barahanga rekada urare ukuri igicucu wabonye ko ari ugusinzira nese wabonye barahise barukata buriya nubwo mba nsinziriye mba mbabona mba mbumva urumva neza buriya nabyo biri mu bintu bimfasha gukora sisitemu yacu burega buriya twe twarize wa mwana oke ariko twe kujya muri byinshi izo nzoga nzazikugurira ari uko urubanza warutsinze utaratsinda urubanza sinkeneye kuzasindira mu rubanza kugira ngo mbyemere haguruka tugende ubanze mukiremo rimwe ngwino kugira ngo nabo byemere reka mbe ntashye ubutashye ugende ubanze ushyire ubwenge ku gihe genda utekereze ku kibazo cy'urubanza ndamushyira ku gihe se kandi ari bufite mu mutwe igihe ni icyanjye kandi nakubwiye kutuzuye ubwo ni wowe uzi hano Mada. Hey. Akoze mada. Kumba rumaze kwigira kara akajya kakanya. Tige ngukuruka nitarutse. Reka manze nkubwire ikintu kimwe. Ikintu ugomba kumenya kandi ugashyira mu mutwe. Nimba udashobora kuzajya unyoza, ngo nsige kandi unanyambike. Nge nawe ntabwo bizako tuzareba utwite uwo ariwe. Ariko kasa kumira ubaho. Mwese ubunda kosa uru ruhinja. Inda yakuze ku buryo ugeze ku rwego rw'uko wumva utagishobora gukora mu mazi. Umva ikintu ugomba kumenya ni iki ugomba kuzajya unyoza kugira ngo rimwe ntazanunama ariko umwana wanjye agaca mu kanwa ngiye nagira ngo umubwire ngo niba unatwite ugomba kunama uwo mwana yaca mu kanwa ntibindeba kuko n'ubundi iyo ndasi yanjye nawe wacu ujya utera inda zimeze gutyo n'ubundi ibyo ntabwo byantungura rwose nda ntabwo ariyo iyo nkuru yo kwanza naranayirambe sinkeneye no kuyumva izaba ari iyawe cyangwa atari iyawe icyo ugomba kumenya cyo ngomba kuba ndi hano ikintu nshaka kukubwira rero ni kimwe muri aka kanya ndi kumva nkeneye kwihumuriza umwotsi w'indege kandi ntuze kumbwira ngo birafata igihe kingana gute iri joro ngomba kurara nkumvisha nyagasani mbese umuntu ashatse ni shitani ubwo si umwotsi ariko ibintu kuvuga uri kubyumva babanza ubyumva umwotsi w'indege urumva nawe ukura he
ibyo se birandiye berega niwe wanteyinda kandi kindi ugomba kumenya ndi kumva nshaka n'amabyintare so rega narubwo nshinzwe kumenya ngo urabikura he ngiye ndashaka amabyintare n'umwotsi w'indege hari kindi nutayabona uzambwira icyo ushinzwe Madame, madame. Yego ye. Reka nani so turimo turasama mu nzu yanyu. Reka mabwiye mwanje turamo. Umva ndaje mbaturumbuzemo mugiye ndamagura adakora hasi. Ako uwa madame ubundi rwaye mu mutu. Iyo nzu wiri guririmba. Ako nkinzira mu tsiba ifite amapine ugasanga yimutse. Kumbona wahita usa. Iyo nzu ivamo ntawe ikufuye. Ubugije gukora iki? Nuko ngiye ariko ubundi reka nkubaze. Yo wifashe ugatuma ugore ukaza gucumbikishiriza undi munzi itari ya uba wumva ushaka iki? Bana mu magambo reke nukunesha umutwe ko wawe utayekera ahantu hivana tawa kuvanya sinzi nimpamvu wahavuye ubundi uje gukora icya utakiba hano urugo nurwawe kunyuko ari wowe wagusajije wajye gusana na nyuko kavaho ye mama wari mbite nukumbwe ubu nakumesa ukagenda utareba amaguru atakora hasi umva umugore we kambareke mwembi nundi muri kunesha umutwe kamureke nigende ndekurasana ubundi se waje guninza gukosha Nakanako. Ndahagugere rusohoko sohoko ninge nawe. Nawo ndiki. Bo bizakuga nawe ntari bimwana. Kwaba no gushito wa kaburu ko wigira. Nari nabigambiriye nabivuze. Aho Umbase. Profu no suba iki kandi uko umuntu usho yikorera amabuko. Umba kandi gye hari genzi icuru umuntu hano. Bakamfungura bona tarampitanye se. Shese none utazakora amakosa nkayo ngayo. Nibyo mfite anga nibinyoroheye none ngugiye kwicura umuntu wanje. Ni gute bashaka kumenyera. Nge rero naza nazica umuntu wabona ikintu nkubise kitindi. Kibazo nyine ndi kukubaza ninde gukozo ninde ninde kukwenderanya. Hanyuma ibintu byo ndi kwigira se. Kandi ibyo ndi kukubaza ngo ninde. Ngwe ni uje kureba. Kiyo ngegera ni ya bigirwa. Woni ndewa heke. Unuyu nguyu. Ari kinshwe mama yo shenge mucacuru mwana wanje. Hako ngo niba bigize hano ngo cakicirofu ngo washe bigize rambo mu bishe cyarashwa sinega. Toraje atiriga kuba ngo uje kurwana hano ariko. Numva. Mwanze gukemura urubanza rw'umwana wanje kuneza. Ubwo ubudagira ngo ukemuka mu ntambara. Ayo dishi inchwe mu cyacu rumwe. Ako soye uvuga ku ntambara. Ubwo wajuri batayo zingaye kutarangana n'igitoro kimwe kisasu niba. Ariko na urigenza. Ngo amasasu. Uyu nguye hano atameze nka ryawe ahubwo bashira mu itopito bakarasa. Urana shingu uyu nguye. Umva. Nimubone cumbagira ngo ubu ngubu umwe bwa mwashobora. Nuko ye. Urumva? Urumva nawe? Ngewe ndi meze nka za ntambuzi zisaturi misozi mwanjijimwe ikintu kiri hano rero ndabona yatangije intambara byeruye cyane ikintu utagira ngo hangaha rero suko twakwihuriye kuba bashiriya nshinzi yawe riri ahembe riyashoka bazanye uramwasa gusinda n'ubu ndabona ubyana akazi hangaha furafugira icyo uvuga vuba barero nkubwire mukecu Mwene twakubashye gutya. Urumva? Ntubone twakubashye. Natwe twagusuzugura natwe twamera amahembe. Ariko nubwo bizitse bazimbwebwe. Bizimbwebwe. Mukindura. Demo kabura uko mwigira. Arambese. Cyangura, cyangura. Cyangura. Cyangura, cyangura mu. Cyangura. Kwa mugiye. Iki ni iyi mbago yanjye irabamfasha niki bamfasha niki bamfasha Wakumva bumukera na kwa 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 Kibondo wagiye Ai chiki mama cheki ya mama yaje Wafura fura poye hano Numugabo utinye umucecu Ah wewe ndara doro mucamanza doro mushinja cha doro nyamategeka anga
reka nkubwize ukuri mu bantu bose ngwikite urakango n'umucecu gakubwire nuko nkize makantu ko kunywa nkatwe twabyigiye babanyamategeko urumva ari ku bundi rambago nari fata vuna uziye muri muri namu mesa namutonora buneke wowe wirukansa ubwo nanjye ntera ubwo ubundi mba namu vunya n'umwana uranawe myumba tagitamise yo bagiye kuyanika nari gushira hano akose abantu maze kukubita ntago bazi wakubise ndewe je ndirindwanye Cereka nkubagarutse gatuka kwereka nagutonera umuntu hariya wege namumesa nura namutonora buneke jewe ahubwo ntabwo umunyamategeko aguru umunyamwo we nakuvuga uretse wumve ikibazo cyawe nago wumva cereka je nkamujegeza ngo Ariko reka nkubaze umuntu arikora akaba umugabo mbwa Ariko nkiwe wifata ukambira ngo umuntu arikora aho wabereye mu bwenge bwa Waho wabereye ngo rwabone umuntu wikora haruze Ndiye bona warikoze kuko nago urumuremana Eh ariko ryama uziko kuva wava muri arugo ari bwomaze kubona ko neza wacanganye iki wakuyeho nta kintu na kimwe kibo Umva shaburetse ndaje ndusubiremo maze kiya kizakurenga kuranze cyubanga icyo kizandika none se ubwo ni igiki uzankora kizatuma icyo kindenga uzaza uri izuba se ngo uraneze izuba rikabije ngo mbiri cyuya uzankora icyo izuba gusa se vuga nga hubwo nzaza meze nk'itanura ry'umuriro akura bizi ni nyo kukoshya mbana hubwo bugambo sha ushaka abandi bamujya kubibwira sha icyo nzi cyo nzagaruke muri ranzu nzagabona kina kinyendaro cyawe mwaramvire mu nzu akubwo umwivuga inzu nta niso nubufite hehehehe iriya nzu ko nta nitafari washyizeho ubundi ranzu wa mudamu uyiti ya ushingiye kuki cingiye kuki oke ndaje nkwereka ico cingiraho nyiti yanjye shaje ndo gusara hirya umva ne ubwo busazi bwawe n'ubugambo bwinshi cyane numva ujya gusara hakurya ndaje nkwereka ko ibisazi byanjye atari birogana ahubwo ari kavukire ariko nk'umuntu w'umugabo arifata akazano umugore mu rugo rw'umugabo mugenzi we ako nkiyuru guteza induru urugo ku rwakunaniye ukarutu kagenda kuwa gipfa matwi we no sitwe wajyango natwe turute tugende ngo gacyo uvuze nguki uvuze umva ngiye wavuta chakana ya gwaka sha umva no bado zafuta chanze umugore muzi uwakibona kigenda awe cyana kumari bya makumari amakumari kabisa oramde sha uvuye muri songi zo za rya makumari ahubwo najya nkubwire ngo ibyo wigira byose wantera stories za rya makomari wantera stories za bene wabone cyangwa za bene wanyu umenye kuri muri prayer ari kupati mbabara na ujumbe ni kumbyi ubu koko yitekereje neza ukumva ushaka kunyuruka uranyirukana urumva ndi bugeye horo nyumvire abagabo mbwa nuko mwabaye umugabo amanika gati yicaye wa mugabo yajya kukamanura gahaguruka none singe ndakoga turi kunyita ushaka kugeranya na gati kwe agati wa kuringi gahogo Wao uri igisusa kimwe kinini nakubura igisura wowe. Waho wabiboneye? Nakoreka mbere nabiritse kwanze ibyo ngibyo banzu mbire. Ubundi uriya mugore wawe uzakomeza kumwororera mara kugiza ryaye. Ndikukubaza nyine uzamwororera muri nonzi yanjye kugiza ryaye. Umugore wanjye si kugiranya n'amatungo. Itungo rimwe se. Umugore wa umugiranyije ni hene kwe? Ako bati. Tuza shangiye muri nonzi yanjye. Niyororeye ishashi ndetse n'igisekurume cyarimo. None zikanarenzaho zikarara zinabangurirana mu nzu yanjye. Ukubizi hari umugabo muzima utunga umugabo mugenzi we mu nzu yarangiza akamutungana n'umugore kandi si ubwa mbere bibayeho n'ubushize byarabaye urabyibuka. Shapati reka nkubwire. Uransuzuguye nongeye mubwiye ngo uransuzuguye kandi cyane. Ubu urifashe kweri umuntu w'umugabo nkanjye ungiranya n'itungo n'ihene. Ni wowe wisuzuguye ujya kuzana umugore wawe ahanga nako si n'uwa mbere n'uwa kabiri icyo nakubwira cyo rero wicara ukizi unakurugurutura ayo matwi niba udashaka ko ngusuzugure menya ko aka kanya nguhaye iminsi 15 iyo 15 ni ishuri utaramvira mu nzu nzagura n'ibiziri ko no kujya mu mbere ko muri amatungo cyane nge ndara n'abahambira iyo majosi yanyu nzare na bya biti byitwa ibishimangizo n'uru ntabwo bizajya rukurara mu cyumba nzajya munara hara mu gikoni cyukure mu twobo twiza cyane Njye muri amunaziritse nibwo uzemenya ko muno no muri amahene neza 15
Ariko bimeze bite ko mbonye umugabo wawe yarakaye? Umugabo. Umugabo wanjye se ngende umugore? None se kurukiko rubakunda rwo n'urugore, hari ubigore rw'urukiko ari wabona? Nico nkwangire yo cyane guterana amagambo mbiri bikuzanye ugende. Umva icyo ntashaka kugira hi inama. Uriya muryango ira ntambara itangiye kujya gushozaho. Urumva? Hari aho urikuvuga cya kibazo cyo kubona kiri wa mama. Yego. Buriya baragira ngo batangire baze bakwiyenzeho ugire uhutaza. Urumva? Bahite uyikubite hasi bagufunge ibi bintu babigabane ufunze uri muri gereza. Tata. Kuko iriya myanduranye ukuntu batangiye kujya baza nk'uriya mukecuru se yashobora nde. Ariko aragira ngo tumuhutaze. Bora ntuzabone narirukanze cyangwa naragize gute. Urumva? Hari akamu narashakaho. Ari kudushaka yuko tumuhutaza ariko ukantu ntigeze ngatekereza bakadufunga erega ndatekereza ntuzabona mfite bira bitabo bingara kuri age ndu umuntu ugira ubwenge kandi kuko iyo bamaze kugufunga nkuko nguko tutabanye bahita bavuga ngo reka turebe umugore kuko no mu mategeko tukiri umugore n'umugabo agaruka mubye bahita agaruka he kandi abayemerewe umunsi 50-50 nagi byo nanegeze mbitekereza aho sasa baragira ngo urabazagufunge cyangwa nanjye kuki babarira na sare uko turi kumwe akaba ari ibgaze kuki atari yagutera wenyine ariko maze kubona ko none utari umunyamitwe hapi genza ubwenge ahubwo rero dore ibindi ako ibindi ndumva twaje kubiganira ku kabari ubwo rero yakese yawe yinzogana none oya ari gaburiya utageze mu kabari nta bwenge wagira tugende tubiganira mu kabari kandi nutanyumvira ubwo uzimvire byo kubindi bikurebe Ubusu amakuru nago yarayo ngayo. Ngwino tugende. Nago turenza rimwe. Ntari. Njya byo mukabari.